Trafic te-a dus la față. Trafic e decorat. La cosa mă rog, 10 ani. Așa am făcut eu mult timp. La poliție nu vrem. La cosa mă rog, 10. Este vă zbita casca de protecție. Că veri, eu mă rog, la oameni, mi-o ia a gemuri un mungu, a gemuri șanții, în acea zavă nu trebuie de asta, tu. Hai, ce nu zavă fără. Ikindi ugazaba ageze kuri chantier hari ibintu byinshi bishobora kumwangiriza aka kantu kazatuma bamubona hazaba ari hose mbanira kuri wanjye kandi kugira ngo ubereke ko yanyana yawe nta kizaba do inyundo iduha byose iduha imodoka iduha kugendera mu ndege mbese ibi umukozi byose birimo nta kizabura afite iki kintu iyi metero nayibona Niyo tuwisi yitwisi. Niyo tuwisi yitwisi kandi niyo tuwisi kuroha. Ubona ubwo naha tuwisi yitwisi. Ubonye rero kumuha imirima n'inka n'ibindi byose bishobora ashobora no kuba yagira ikibazo akabigurisha ariko burya umwuga ntawugurisha. Umwuga muri mu maraso kandi ntawuzajya.